Mbaye imbwa neza neza, ndahonnye pe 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 pe. Umuryango ndawuciye neza neza. Ubu se koko, Mana yanjye, nzajya nirirwa nicaye hano mu nzu koko, nkanura nk'igipusi kiri aho, kandi nitwa umugabo? Ubu se nderekeza he mwogahekana, ko shimye nambaye? N'inshuti zanjye zose zisigaye zinyinuba. Aho kutabyara biranze binkozeho, se nzabigiranira? Sha, umugore wanjye nabimenya nzabasebye. Ubu si ibi bintu tuzabirya turi babiri, ubundi tubimare? Ngomba kugenda ngashaka akana kakiri gatoya keza, nkajya nkimesura. Ni byiza. Kuba wabyutse kare? Kuba wansize mu buriri njyenyine? Uziko nkabakabye nkakubura. Ubwo rero uraje ngo shini, ngo uba wantaye ngo mu mashuka, ayo mashuka yawe se umbwira, ubundi amashuka amazemo imyaka 2 nkaba ntarabona umusaruro wayo, ubwo ayo mashuka ajya amariye iki? Ayo mashuka ngaho genda uyatuma amazi, cyangwa se ujye uyabwira kogereza ibyombo, uyabwira kuganirize, cyangwa wenda mutembera, cyangwa se ayo mashuka ujye uyaheka. Ngo amashuka. Reka kumbwira nabi koko. Ubu ikibazo mfite koko, ubu n'undi wese ntiyakigera. Wakwihanganye ko Imana isubiriza igihe. Ubu se Sara yabyaye afite imyaka ingahe? Sara data. Ubu se Sara ko yari afitanye isezerano n'Imana, we hari isezerano n'Imana ufitanye nayo? Utangiye kuzana ngo ibya Sara, Sara ni Sara, nawe uri wowe. Ubu ikibazo wansobanurira ufite ni ikihe? Wagiye kwa muganga? Nukwirirwa wirukanka ngo mu masengesho, ngo usenga, ibyo bizakugeza kuki? Imana izankorera igikomeye. Ngo kuki? Imana izankorera ibikomeye nanjye ntabare. Are, izagukorera igikomeye n'amabi wirirwamo ugenda uri gutembera mu bigabo bya bindi ngo mwirirwana ngo mukorana ngo ama business ngo ibiki n'ibiki, ibyo byarananyobeye. Gusa biriya bigabo uko bireba kuriya bizacunge neza, hari ikizaza nawe ngahita nkwereka ko data ajya atigeze abyara imbwa, nkagikoma fresh nkakimomora kigataha kirira. Ubu se ugira ngo nsigaye nicaye hano mu rugo? None ubu ugira ngo bigende bite? None se n'urugo sindukorere? Bari abagabo ubareke, sibyo? Bashobora kuba babona utabyara bakagira ngo uragatobero kabo, sibyo? Ndashaka kuzabakubita nkabamena imitwe bagahita bumirwa. Ndabona byose unyuke nabi, reka nze nitunganye nzajye mu mirimo yanjye. Hari umushyitsi wari ugiye kuza hano, ubundi yambwiye ngo nawe aragushaka, ahubwo niba yarawendaga kujya uburetseho gato abanza aze mubanze mubone. Ni umushyitsi umeze gute? Ni umushyitsi wo ku rusengero. Ni bya bigabo byirirwa birya imitungo yanjye bikubeshya ngo uture ngo uzabona ngo urubyaro ye. Ni cyize nanjye noneho ngize Imana sindi buve hano kitaraza, ubundi mbonane nacyo. Reka nze ngitekereze ibigabo byo ngo byarabukereye ngo kurya ngo amafaranga y'abagore ngo bizamuha urubyaro, ndamushinyitse azarukura he ko byanze. Yesu ashimwe. Nuyumva iyo ngakije, reka nze mitenyereka ndayimomora. Yesu ashimwe Kristo mwene data. Reba uko gishinyika, gashinyika zishikura. Si we bambwiye ujye uza kuca inyuma umugore wanjye? Si we wirirwa aha ngaha ngo uje kumusengera uca inyuma? Umva rero nkubwire, wa kigabo we, ugize ibyago uyu munsi zahinduye imirishyo. Numva ihangane n'umugore wanjye atarabyumva ko wageze aha ngaha, uhita ukata usubira aho uvuye. Ntarajya mu nzu ngo nzane umuhini ngo ukubite urwasandi umene, nkumomore nkwasure, nkumene impekenyero ku buryo utazongera no kurya, bazajya bakunumbira. Gira vuba. Oya, ni ukuri kw'Imana rwose muntu mukuru. Njye ntango njye ndi umusambanyi, ni ukuri ndi umuntu w'Imana, ndi umuntu Imana yisigiye amavuta yayandi atari yayandi mujya mutekesha ya buto cyangwa yayandi meza mujya muvuga ngo murisiga ngo mukaba mwakeye mumeze neza. Njye nasizwe yayandi bita Elayono, noneho nyasigwa na Yesu Kristo aturutse mu ijuru. Ni ukuri uko kimeze, twebwe hano nta kibazo cy'amavuta dufite. Ntitwakubwiye ko dukeneye amavuta yo kurya cyangwa kwisiga. Ubwo ngubwo rero ni mwebwe mugenda muza murya imitungo y'umugore wanjye ngo muramusengera ngo muragira gute? Ibyo ngibyo ntabwo byakongera gukora, ntabwo byakongera gukora hano iwanjye. Ntabwo. Reka tunareke ni na bya bintu byo wenda byo gutera amashyengo, tunashyire n'ibya Bibiliya hariya ku ruhande. Ubundi ni wowe mugabo w'uriya mukecuru uri hariya? Yes. Ariko abantu Njyewe. None se ko mbona uri umusore mwiza rwose uhagarara ukabona ni boga rukira akana kakiri gatoya, wagiye kuri uriya mukecuru byagenze bite? Hakuzi ko abantu abasore mukunda amafaranga mukarenge kujya kuri uriya mukecuru ufite iriya myaka ingana kuriya. Noneho utangiye no kuza kuntukira mu rugo rwanjye wa kigabo we, udatangira kunuka agiye tugahita tugwa miswi. Urumva udatangira kuzana ibyo kunuka nkahita ngushwanyaguza n'ibyo bitabo byawe. Urumva ubundi uzubwira umugore wanjye ngo ntabyara, ntabwo abyara, ntabwo ari wowe wirirwa umushuka ngo uramusengera ngo azabyare, cyangwa niwe ushaka kuzamutera inda wa kigabo we. Umva nkubwire, uzanye ibintu byo kunuka nshobora guhita ngufata nkaguheka amapyisi, narangiza nkakujyana kinyumanya umucuritse nakugeza hariya mu muhanda nkahita nkurekurira hasi ugakubita igihorihori hasi, ubwonko bugahita busandara zigahita ziburenga. Uranyumva neza wanjegerawe uko gikanura gusa. Njyewe ubundi reka manze nkubwire wa mugabo, reka nere no kwirirwa nkubeshya. Nese ubundi urabona uriya mukecuru wawe wazigera abyara? Njye reka mubwire, uriya mukecuru namubonye kera, yahereye kera aza mu butayu tubirwa tumusengera ari aho asenga. Ubu se uriya mukecuru umva arangana na mama, njyewe imyaka nkubye inshuro 3 none ako sha ubundi se yari bugukoresha uri n'imbobo wewe wemeye uriya mukecuru. Ubu se uriya mukecuru njye nari bumwemere? Umva ahubwo wakomeje kuvuga hano mu rugo rwanjye ndakwihora rugira ngo ubu ngubu noneho birahindutse. Wanjegera we mabere yako we wa mutaritasi we mabere ya nyina ntabwo mumubonye, nimubonye ukuntu kiba cyaje kwirirwa aha ngaha gitunamirije gitumye urugongo gisabiriza, none ndakivumbuye gishatse ibintu byo kuzana gisaba. Wa mugore we ngwino ucyumve, nicyongera kugaruka aha ngaha njye nzakicungira, nzahita nkimara umwuka ku buryo kitazongera no kumenyera. Iminsi myinshi cyane wa mugabo. Abagaye se amakuru y'iminsi byabana nibereye inangaha nigira ngo hari ahandi hantu nigeze njye. None se ko mbona asundurutse wa mugabo byakugendekeye bite? Nzi ko ushatse vuba aha ngaha ufite umugore mushya, cyagenze bite? Ngaho ndebera inda yaragiye umugongo, reka ubundi abandi bagabo barashaka ugasanga ibita byaje amabuno iki, none wowe se wazize iki? Ngaho ndebera amatama. Aho nta kibazo mfite dada, mfite imbaraga ndinjage. Imbaraga zahe ko ari ukubura ukomeye? Ni kwa kundi ko kumva ko nyine ufite umugore ariko nta mbaraga na ukureba, ahubwo no gutya nkurebye ndavuga se uyu mugabo yarwaye ryari? Ubundi warwaye ihe ndwara kuki utatubwiye tuze tugusure? Nta ndwara narwaye da, ariko sha byihorere nako ubundi se shaka uri umugabo mugenzi wanjye, ubusurana wowe umuntu yabyibuha gute? Iby'iwanjye byarabarabaye ni mama y'Imana, ariko ndanibutse mu isaba ry'umugore wanjye si wowe waremusi, si wowe wagiye kumusaba. Ubu rero ngiye kuzaguhamagara uzumufate wongere umusubize aho wamukuye, kuko ntabwo ugiye nazabivamo. Mujyana hehe? None se uriya mugore nta kibazo afite, uburyo twamushatsemo n'uburyo nabivugaga, uriya mugore yari umwana mwiza pe. Ahubwo se ikindi kibazo waba ufite mu rugo ni ikihe ku buryo bigeze aho ngaho? Ubyihorere wa mugabo, buri ibintu bituma tunanuka tukanyunyuka tukamera uku nguku ukabona twarahuhutse ni byinshi cyane. Burya uzi ko naje gusanga wa muzatsindwa umugore wanjye atabyara. Reka mu buhe buryo? Naje gusanga ari ikigumba kiri aho, burya ntukakibone yari ari kinini kirumparaye kuriya, mw'imbere ni igishashara, ni igipankarite kiri aho kigendera nta kigenda mw'imbere. Se nuko bimeze nkibaza, ubwo twe twari turi muri bya byo kuvuga ngo yose ni umukire, yashatse ubuki umugore w'umukire, akavuga ati bari muri bya byo kugira ute guteganyiriza umwana uzavuka, ahubwo tukibaza ikintu kibura kugira ngo mubyare, kumbi nuko bimeze. Natwe bura nanjye buriya nawe icyo nzakora uriya muhanya w'umugore utabyara kiriya kigumba ubuse nzamugira nte? Buriya rero yose nuko ndimo kwihuta, mba nkwicaje ahantu nk'ahangaha cyangwa tukagira tugafata agacupa nkakugira inama ibintu bikagenda neza, ariko ntiba bimeze gutyo hashize igihe kirekire, sibyo? Genda wowe ujye ugenda mu kabari wifatire icupa utahe ukihorere, urumva cyo kizarambirwa kigende nato nagenda nabwo usiyagende hirya unyese bure ubyare nyine aho hirya ku ruhande, kuko nibitabuko ndakuraho umuryango urawuciye burundu. Akuzi kugira inama yawe kira kigore ngiye kugenda ngihime ku buryo kizarambirwa kikijya. Nicyo nyine natemizanira akana keza noneho kabyara keza ubyara aho hirya. Kwaheri kizarambirwa kibone ko cyakoze amafuti. Ariko uziko ari byo. Ubwo urabona nari ndimo nihuta ariko yewe ngarukira hano hirya. Sawa ntacyo. Hariya waba ukomeje nyine gahunda niyo ngiyo uzabigenza uko biroroshye. Genda. Sawa. Genda turi kumwe. Apu. Nikigende n'inama mbi zacyo wagira ngo ntikinatekereza. Ubu ngubu rero ngo kiricaye ngo kiri kungiranga inama mama, inama z'ubugoryi gusa. Ariko nanjye ndabona iki kibazo cyo kutabyara kimaze kugira intera ihambaye, ngomba kugishakira umwanzuro ariko nta kundi nzabigenza. Nzakomeza njye mbigereka ku mugore wanjye, ntawe uzamenya ko ntabyara, naba nsebye nzajya mbimugerekaho. Bya bindi nakubwiraga sha uguze nabaye iciro ry'imigani hano. Gute se kandi ko mbona uri umumama mwiza ukuntu hano hanze tugukunda ntago wabyumva. Burya hari ikintu umuntu aba abura kugira ngo umuntu nyine yitwe umubyeyi. Birasabye kutabyara nibyo. Ariko rero buriya igihe ikibazo cyanyu nanjye cyaranancanze. Ubundi cyagiye si duherukana narakubwiye ngo ugende kwa muganga babarebere ikibazo mufite. Ugira ngo se nanjye ufite ikibazo sha? Ntabwo ari wowe. Utambwira uriya mugabo ukuntu yirirwa agenda agusebya hanze hano hose. Ntabwo ari njye kandi naranamwinginze ngo tugende kwa muganga yarabyanze. Yego mwana cyakora ndumiwe. None se we ubu koko ibyo bintu ubona uzabivamo kugomeza wirirwa witirirwa ikintu utanakoze? Ntegereje nyine icyo Imana izakora ngo ndebe. Naho ubundi utihanganye se amagambo baramvuga ati dore cya kigore kitabyara kirirwa kirya kirira ubusa kukubonera inyuma. Si ubwo kutajya unanuka bimeze kandi ntabanyoroheye muri utwo twana twose yirwa twirukankamo ntamenye iki. Ahubwo se umva nkubwire ikintu wazakora. Ubundi wazagiye hano hanze ugashaka akana kameze neza kakagutera inda basi nawe ukigirira akantu. Urumva ibyo wazabivamo? Ngo ni urukundo. Umuntu mukuru nawe umuntu mukuru iki? Hari ibyo njya mbona ubu nagenda nkajya kureba ako kana ayiwe byazavugwaho nyuma. Uzareke no kureba umwana cyangwa ngo ni umugabo utera inda. Uzagenda urebe ugutera inda. Amagambo y'ina hano no sinazayakira. None se ubwo ngubwo kubyara noneho birutwa kwirirwa bavuga ngo uri ingumba. Ariko nanone hari igihe mbitekereza. Babarira sha, babarira biratandukanye. Njyewe ari njyewe nuko nabigenza kandi nawe nibuze ubwenge. Fungura amaso ugende rwose urebe uko wabigenza. Nta mugabo zo wazaguma muri ibyo ngibyo ngo ni urukundo wazabivamo. Reka reka. Kandi icyonzi cyo nibigenda gutyo ukazana umwana ukamubyara nawe ubwo abizi ko atabyara bizakemuka. Si nkubeshye kandi. Gusa iyo nama niyo koko. Genda kubwiye ngo iyo nama uyikurikize. Jyewe uzabumbwira nyuma uko byagenze. Uri aho wasamye ngo ni urukundo. Urukundo se ariko sha nta makuru ufite niko zubakwa sha ndi mukuru nicyo kibazo. Ubu najya kureba ako kana. Erega nushaka kureba abasaza bo ntabwo batera inda se. Yewe mba numva naranihebye rwose. Oya ntukihebe mwana, haracyari igihe. Ntukihebe nubwo ungana gutya nta wabyara ntarirarenga. Sha abato ndabona nkurangirije kananye ngende ngere mu rugo ndebe iby'iwanjye nabo byo ndasanga byadogereye. Ko wihuse? Sha mfite utuntu nenda kujyamo, hari utujumba nenda kujya kugura bari bambwiye ndasanga badutwaye kandi kugura amata. Aho ubundi ambara udukweto. Ugira ngo nunkoreye koko byari byaransaziye. Ariko noneho bimeze neza. Mbabarira sohoka genda reka ngufungure ndabona utarimo gushaka gufungura. Genda ihangane wa mugore we, mbabarira uvangaha kuko ushobora kugumiza uguma ahangaha ukantera umujinya nkagukubita nkakumomora nkagukubita umwinshi. Ubu se kuko Imana yari yarabitubwiye none Imana ikaba yaraduhaye umwana kuko wambabariye koko ubi koko igihe nahereye reba ukuntu. Nasenze none Imana iragusubije, none ngo ningende. Ubu se koko wambabarira? Uransekeje cyane wa mugore we, ngo nkubabarire? Wowe uragenda ukirirwa uca inyuma ugira ngo sindabimenye. Umva nkubwire ukuri rero, reka nkubwize ukuri, reka nkubwize ukuri, ngende ndabizi neza, sibyo? Uragenda uca inyuma, ubu sinta nubwo ari ubwa mbere. Njyewe rero umbabarire ntayimukira igihugu cyambyaye. Wambabariye kuko umbabarire ntayimukira igihugu cyambyaye, sibyo? Ushobora kumbabaza nkagukubita nkakwica, n'uwo mwana agapfa, nanjye bakajya kufunga nkajya kugora leta. Reka nkubwize ukuri, ni ukuri Imana iraguha umugisha pe, Imana iraguha umugisha. Urabura gushima Imana ko twabonye umwana. Reka nkubwize ukuri rero wa mugore we, njyewe no kuva na mbere nari mbizi ko ntabyara. Kuva twatangira kubana nabonye byanze, njya kwa muganga barapima bambwira ko ntazigera mbyara. None nagize ngo wenda Imana yakoze bya bitangaza byawe wajya kuvuga. Ejo hashize naraye mvuye kwa muganga ndongera nibariza dogiteri, arambwira ati wa mugabo we urarushywa n'ubusa ntuzigera ubyara. Ubwo ikintu wanyumvisha ni iki cyaho ngaho? Ni iki? Mfite impapuro zinyemera ko njye ntazabyara kuri iyi si. None urimo uratangira kuza umbwira ngo umwana wawe Imana ngo yadukoreye ngo umugisha, binyumvishe numve. Ndakwirukanye, nimba wumva nkurenganyije ugenda uza n'ubuyobozi bukurenganure. Basi yose mbabarira nkubwize ukuri, n'ubundi byabaye kare kose, ariko mbabarira ndakwinginze, ariko mbabarira unyumve pe, mbabarira wenda mfukamye, ndakwinginze, mbabarira, ni ukuri nabikoze kubera agahinda, mbabarira ndakwinginze, mbabarira wenda umbwire nshaka ikintu icyo ari cyo cyose nkora, ariko mbabarira ndakwinginze, mbabarira ry'uyu munsi ryonyine, ntabwo nzongera. Uneye umujinya mbabarira, ni ukuri nakumamara. Umva nkubwire, tega amatwi, mbabarira ndakwinginze, banza utege amatwi ugiye nkubwire wa kigore we, uzaperereze umaze igihe w'abandi. Ntabwo naryamana n'umugore waryamanye n'abandi bagabo, ubwo nahera he? Reka, umva ahubwo nkubwire, ndi kumva urimo kurushaho kugenda usembura umujinya wanjye. Mbabarira ntarahinduka nk'intare, mbabarira ntarahinduka nk'ingwe, mwataka niko genda. Nafunguye mugari cyangwa nafunguye mugari, genda akira. Genda n'ibyawe byose, ntabwo nyigushaka igite kigenda. Murakindebera nimukibona, buriya cyashakaga kuzanzanira ibintu by'igiswaku, kikanzanira imitezi na za mburugu, kikanyanduza nkipfira nsize ubusa. Nikigenda gisanga nyina ajya kukireba.